Kurikira isomo ry'Ikinyarwanda umwaka wa mbere, ikaze kuri mwese. Kandi abatarakanda kuri subscribe nimubikore none kugira ngo mujye mubona amasomo atandukanye. Murakoze cyane. Bana bato, nongeye kubashimira ko mudukunda. Uyu munsi tugarutse kwiga isomo ry'Ikinyarwanda. Nizera ko mufite amakaye yanyu, amakaramu ndetse n'ababyeyi banyu babari hafi kugira ngo baze kubafasha ibyo mudasobanukiwe. Nkomeje kubasaba gukora subscribe, like ndetse na share. Musangize iri somo bagenzi banyu kuko ni ryiza. Uyu munsi turaza kwiga ingombajwi ya. Ariko mbere y'uko dutangira, reka mbabwire aka gakuru. Yeremiya atuye mu kibaya. Yabyaye umwana amwita Yakobo. Yakobo yakundaga kwiga, agafata neza ibyo yize. Mwarimu yamusabye gufunika amakaye ye yose. Reka mbasubiriremo aka gakuru. Yeremiya atuye mu kibaya. Yabyaye umwana amwita Yakobo. Yakobo yakundaga kwiga, agafata neza ibyo yize. Mwarimu yamusabye gufunika amakaye ye yose. Bana, mwumvishe aka gakuru, nimureke rero mbabaze utubazo. Muriteguye? Erega mwamaze kuba abahanga. Ikibazo cya mbere: Yeremiya atuye hehe? Bitekerezeho. Reka nsubiremo. Yeremiya atuye hehe? Ndizera ko usubije mu kibaya. Mu kibaya. Akabazo ka kabiri: Ninde wakundaga kwiga agafata ibyo yize byose? Ndasubiramo. Ninde wakundaga kwiga agafata ibyo yize byose? Ndizera ko usubije Yakobo. Wagikoze? Uri umuhanga cyane. Nicyo ngukundira. Reka nkubaze akabazo ka gatatu. Mwarimu yasabye Yakobo gufunika iki? Mbe neza ku kabazo. Reka nsubiremo. Mwarimu yasabye Yakobo gufunika iki? Ndizera ko usubiza amakaye ye yose. Amakaye ye yose. Mbese wamaze kumva aka gakuru n'utu tubazo nkubajije? Nyuma yo kumva aka gakuru, reka mbaririmbire. Yakobo yari umwana mwiza, Yakobo yari umwana mwiza, yakundaga gusoma, yakundaga gusoma, yakundaga gusoma, yakundaga gusoma. Yakobo yari umwana mwiza, Yakobo yari umwana mwiza, yakundaga gusoma, yakundaga gusoma, yakundaga gusoma, agatsinda amasomo. Nyuma yo kubagezaho ako karirimbo keza, nizera ko kabashimishije, reka dukomeze isomo. Ndizera ko mwamaze kumva ko. Tugiye kwiga ingombajwi ya. Ngaho nimusubiremo: ingombajwi ya. Subiramo gatatu: ingombajwi ya. Itegereze uko ya yandikwa. Nkwibutsa ko inyajwi z'Ikinyarwanda ari i, u, o, a, e. Izo nyajwi rero, nk'uko mubimenyereye, nizo zihuza n'ingombajwi, hanyuma tugakora umugemo, tugakora ijwi ryumvikana. Reka turebe uko bikorwa. Ya yihuje na i dusoma yi. Ya yakihuza na u tugasoma yu. Ya yihuje na o dusoma yo. Ya yihuje na a tugasoma ya. Ya yihuje na e tugasoma ye. Mbese mwabyumvishije? Aho rero niho hatuma dutangira gusoma amagambo. Reka twinjire mu gice cyo gusoma amagambo. Nizera ko witeguye. Ndabanza ngusomere, hanyuma nawe uri buze gusoma. Amayugi, uruyuki, ikiyiko, ikibaya, amayeri, amakayi, Yeremiya. Mbese uri kwitegereza neza ayo magambo? Ngaho reka dufatanye gusoma. Amayugi. Ngasubiramo. Uruyuki. Ngasubiramo. Ikiyiko. Ngasubiramo. Ikibaya. Nawe usubiramo iryo jambo. Amayeri. Ngaho usubiramo. Amakayi. Ngaho nasubiramo iryo jambo. Yeremiya. Subiramo nawe. Nizera ko umubyeyi wawe ukuri uruhande cyangwa se undi ukurera ari kugufasha kwitegereza neza uko ayo magambo yandikwa ndetse n'uburyo turi kuyasoma, kugira ngo tuze gusoza iri somo wamaze kuba umuhanga nk'uwo nguwo ukuri uruhande. Mubyeyi, ndagusabye, gerageza gufasha umwana gusoma aya magambo kenshi. Hanyuma rero nawe witegereje ahagukikije, ushobora kubona amagambo arimo ingombajwi ya. Ushobora kubona amazina y'abana mukina kumwe mu ishuri cyangwa se mutahana muvuye ku ishuri arimo ingombajwi ya. Ayo mazina gerageza uyabwire umubyeyi ukuri uruhande. Uri umuhanga rwose. Bana bato, reka twinjire mu gice cyo kwandika. Iyo bandika wirinda gusibagura. Ntabwo ari byiza kwandika usibagura. Witegereza uko ijambo ryandikwa n'uko warisomye, ukibuka ingombajwi zabanje uko zandikwa, hanyuma ijambo uko riri ukaryandika neza. Nizera ko utari kwandika muri bwa buryo abana bagenda bandika ijambo rimwe rimwe. Urugero: a ukareba hasi, m ukareba hasi, u ukareba hasi, g ukareba hasi. Oya, ntabwo ari uko. Bana bato, iyo ugiye kwandika ureba ijambo ryose ukarisoma, amayugi, hanyuma ugahita uryandika. Mwakoze cyane gukurikira iri somo, nizera ko ryababereye ryiza. Mbibutsa gukora subscribe, like ndetse na share, ni ukuvuga musangize bagenzi banyu iri somo kugira ngo nabo bagire ubumenyi nk'ubwanyu. Njye mwari kumwe nitwa Mwarimu Nsengimana Daniel. Imana ibarinde. Bye bye, tuzasubira ubutaha.